Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza ati se kurongora muri islamu ni itegeko cyangwa se itegeko? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Kurongora kimwe n'ibindi bintu byose bigendanye na kamere, hari ibiba ari itegeko n'ibindi bikaba atari itegeko ku ruhande rw'idini, ariko kamere ikabigira itegeko n'umubiri n'ubuzima ukabigira itegeko, kubera ko aba ari igice mu bice bigize ubuzima bidashobora no kubura mu buzima, keretse umuntu aramutse afite ikindi kibazo cyihariye. Ibyo ngibyo rero hinjiramo no kurongora. Nyagasani yavuga ati fanki wa mataba lakum min nisa, murongore abeza mukunze kurusha abandi mu bagore. Ahangaha ntago ari itegeko ry'uko buri muntu asabwa kurongora utarongoye ari buze kubona icyaha, ariko nanone Uwisilamu bwagennye ibihano kuri wa wundi uzakoresha amarangamutima ye ashingiye ku mibonano mpuzabitsina abikabikoresha mu buryo butari mu nzira y'idini. Abo ngabo bagenerwa ibihano, kandi n'ibihano byabo biraremereye kandi birakomeye muri Islam. Bityo icyo gihe iyo bimeze bitya, abamenyi babishyiramo ibice mu bijyanye no gutegekwa ku gikorwa nk'icyo ngicyo, bakavuga bati kuri wa wundi utabikeneye uwo nguwo ntago ari itegeko, ariko ni byiza kuri we kubikora. Urugero, wa wundi ufite amarangamutima makeya atashobora kumugeza mu cyaha, ariko nanone akaba ari umuntu muzima udafite ikibazo, uyu nguyu ibyiza kuri we ni na sunna ko arongora, nk'uko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ivuga iti an-nikahu sunnati, kurongora ni umugenzo wanjye. Kurongora ni umugenzo wanjye. Hanyuma mu mpera y'iyo hadithi intumwa y'Imana ikavuga iti faman raghiba an sunnati falaysa minni, na wa wundi wese uzatera umugongo umugenzo wanjye uwo nguwo ntago azaba ari mu bagaragu beza b'Imana bakurikiye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bityo kurongora nabyo biri muri urwo rwego, ni umugenzo ariko ushimangiye, ariko nanone kamere ugira itegeko bitewe n'uko ubuzima bw'umuntu butatungana atabashije kurongora cyangwa se ngo arongorwe. Hanyuma aho twavuze ngo hari igihe biba itegeko kuri wa wundi ugiye kugwa mu cyaha cyangwa se umubiri we adashobora kubana nawo adafite iyo nyunganizi imufasha kurinda ayo marangamutima ye, uwo nguwo biba ari itegeko kuri we. Niyo atarongoye akagwa mu cyaha arabihanirwa, yewe niyo yaba ataragwa mu cyaha akagaragarwaho imico n'ibimenyetso bibe byo kumuta mu cyaha, icyo gihe uyu nguyu nawe amategeko yagennye ibihano ahanishwa ubuyobozi ukamukorera ibihano byitwa tazir, byo kumuhana kubwo kuba ari kwirengagiza icyo akeneye, hanyuma agashaka kugira abo asagarira bitewe n'uko yirengagije uburenganzira yahawe n'itegeko ry'Imana. Bityo kurongora muri Islam mu ncamake twavuga ngo ni itegeko kuri wa wundi ubikeneye, hanyuma bikaba n'umugenzo mwiza ukwiye gushishikarizwa wa wundi ushobora kwihanganira kutarongora, hanyuma wa wundi watera umugongo akaba ateye umugongo umugenzo w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.